nuyibura ine bwo mbonye bibiri fungura neza fungura nabonye ku mbuga nkoranyambaga video ntoya y'amasegonda make igaragaza abantu bari gupakira imifuka ya sima muri ambulance. Nta kindi cyakurikiyeho nuko ministiri wa ministeri y'ubuzima Dr. Nsanzimana Sabe yavuze yuko abakoze ibi bagomba guhanwa. Aka kanya makuru tugezeho nuko umubikira warukuriye ikigonderabuzima kibarizwa hari Save yatawe muri yombi. Nyemerera by'umwihariko ngaruke kuri aya makuru agezweho na makuru ari kugenda avugwa hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye. Reka dusimbukire Gisagara. Umubikira uyobora ikigonderabuzima cya Save yatawe muri yombi. Ni inkuru ikomeza igira iti umubikira uyobora ikigonderabuzima cya Save giherereye mu murenge wa Save ho mu karere ka Save yatawe muri yombi azira gutwara sima muri ambulance. Seri Nyiraminani Belancire yatawe muri yombi nyuma y'amashusho yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga agaragaza imbangukiragutabara bivugwa ko ari ibitaro bya Gakoma biherereye mu karere ka Gisagara ipakirwamo imifuka ya sima. Ministiri w'ubuzima Dr. Nsanzimana Sabe nyuma y'aya mashusho yanditse ku rubuga rwe rwa X ko aya makuru y'iambulansi yayamenye kandi ababikoze ngo bagomba guhanwa. Amakuru avuga ko isima yapakirwaga muri iyi mbangukiragutabara yari ya Seri Nyiraminani ikaba yari yo kubaka zimwe mu nyubako z'ivuriro ayoboye zari zikeneye gusanwa. Usibye kuba iriya ambulance yaratwawe musima, amakuru agera kuri Bwiza ahamya ko hari n'abandi bashoferi bizi modoka hirya no hino mu gihugu rimwe na rimwe bazitwaramo abagenzi basanzwe bakishyurwa amafaranga. Ministiri w'ubuzima yashimangiye ko kizira gukoresha ingobyi y'abarwayi ibyo itateganyijwe. Ashimira abaturage babonye ikibi gikorwa bagatanga amakuru. Yunzemo ko undi wese wabona ambulance ikoreshwa nabi yahamagara 912 agatanga amakuru. Mu nkuru yari yabanje igihe cyari kibaje bakiti byagenze bite ngo imbangukiragutabara ipakirwemo sima. N'ubusanzwe nyine byari byagaragaye ku mbuga nkoranyambaga aho byasobanuwe neza n'umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Gakoma Dr. Uwamahoro Eveline wasobanuriye igihe uko byagenze. Yavuze yuko muri kiriya kigonderabuzima cya Save hari ikibazo cy'ikigega cyagombaga kubakwa kuko amazi yamanukaga agasenya ahantu ku buryo yari no gusenya inyubako zimwe na zimwe. Bavuga yuko iriya sima yapakiwemo mu rwego rwo kugira ngo iriya sima yazanywe mu rwego rwo kugira ngo hubakwe icyo kigega ndetse n'ahantu hangiritse hasanwe. Ariko icyaje kuza gutungurana n'uburyo kiriya sima yapakiwe mu mbangukiragutabara, ibintu nawe avuga yuko bitari bikwiye. Yongeye guhamya yuko ababikoze barimo umushoferi ndetse n'umuforomo bari kumwe bose bahagaritswe mu kazi, ndetse ko binashoboka kuba banahagarikwa burundu kubera amakosa bakoreye mu kazi. Uyu mudogiteri avuga yuko bitari bikwiye kuba imbangukiragutabara cyangwa ingobyi y'abarwayi yakoreshwa ibi idateganyijwe. Ni nabyo byasubiyemo na ministiri Dr. Nsanzimana Sabe avuga yuko bidakwiye ko ndetse n'undi uzabikora abaturage bakamubona ko bagakwiye kumenyesha inzego. Icyakurikiyeho rero mu nkuru tumaze kubagezaho nuko Manseri Nyiraminani yatawe muri yombi azira kuba ari mu bagize uruhare mu kuba iriya mbangukiragutabara yapakirwamo iriya mifuka y'isima. Ni ikibazo nibashije nkimara kumenya tukimara kumenya yuko ibi byabaye tukimara kubona Maria Vizira Viri ya video uko ya trendinze kuri Twitter
tukimara kuyibona twibajije tuti ibi bintu ninde wabikoze twese turanatungurwa ndetse hari nuwanditse ati wagira ngo ni nkoho wafashe uka video yivugiraga ati kuva navigurayi nibwo mbonye ibi ngibi nibindi byinshi twabyibajijeho turavuga tuti byanze bikunze uyu muntu wakoze ibi ngibi baze guhana ariko byahinduye isura maze kumva yuko wabikoze amenyekanye tumaze kumenya yuko ari manseri nyiraminani nahise nibaza nti uyu wakoze ibi ngibi ko yatawe muri yombi araza kuza guhanishwa iki niri he tegeko riraza kuza kumuhana kukuba yapakiye imifuka ya sima muri ambulance ese ni itegeko ryo kumiha ryo kumuhanda ese ni itegeko ryanditse rigenga wenda ingobyi cyangwa rigenga imbangukira gutabara abantu benshi bakomeje kwibaza bati Mansera araza kuza guhanishwa iki ariko abantu benshi bakibaza bati se buriya muri ambulance umuntu aramutse aciye ahantu wenda urugero ko ku kigo nderabuzima bashobora kuba bakenera isukari yo gushyira mu cyayi cy'abakozi n'iki bagaca ahantu bakagura agafuka k'isukari ntabwo bagatwara mu mbangukira gutabara igihe inyuma hari umwanya waho kajya ese bibaye bibi cyane kubera yuko ari imifuka y'isima yagiyemo kandi ikaba ari na myinshi yapakirwagamo cyangwa n'abantu babihaye imbaraga kubera ko wenda babikabirije cyane nimba wenda nanabyita gukabya nubwo atari byo kuba wafata ambulance cyangwa imbangukira gutabara ukaba wayipakira nk'upakira aho ni byinshi abantu benshi bibajije ariko byose turaza kuza kubimenya ese uyu mumasera araza kuza gukorerwa dosiye ishyikirizwe ubugenzacyaha ajye mu rubanza burane nicyo abantu bari kwibaza bati najya mu rubanza araza kuza kuburana n'irihe tegeko hari amakosa menshi agenda akorwa ariko byanze bikunze amategeko abahari agomba kubireba ariko na Minisiteri y'ubuzima bitanzeho umucyo yuko abakora ibyo bidakwiye kandi bidaciye mu mucyo muraza kuza kuduha ibitekerezo cyane ko hari n'abandi bakoresha izambiransi mu bintu bitemewe n'amategeko hari inkuru zigeze kuvugwa yuko hari ambiransi zigeze gufatwa zitwaye fraude zitwaye caguwa hari n'abandi no muri iyi nkuru twabigarutseho yuko hari ambiransi zigeze bigaragara yuko ari abashoferi bamwe na bamwe bajya bakoresha ambiransi mu buryo bwa business kuba batwaramo abantu bakabishyura amafaranga ku ruhande ubwo ni amafaranga baba baraza kuza kubika ku giti cyabo ariko iriya ni imodoka sinzi niba twanayibara nk'imodoka kuko iyo uvuze imodoka uba uvuze imodoka muri rusange wenda bakayumva nk'imodoka zisanzwe n'ingobyi itwarwamo abarwayi n'ingobyi itwarwamo abantu barembye bakeneye ubutabazi bwihuse kuba hari ibindi bintu wayikoresha biba bisa nk'aho ari ukuyitesha agaciro ariko nanone ikintu natangiye nibaza ese hari amategeko abihana ubwo baraza kuza kudusobanurira birambuye reka nkushimire wowe wafashe umwanya ukabana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi aka ni akanya keza twakugeneye tuzatukugezaho amakuru agezweho n'amakuru aba atandukanye bari kugenda avugwa hirya no hino mu binyamakuru bitandukanye wowe uzajya ubana natwe mu buryo buhoraho kandi ucunge nimba warakoze subscribe ni byiza cyane n'ubu utari wayikora uyikore unakore like utange n'ibitekerezo byawe unasangize n'abandi ayo makuru tuba turi kubagezaho ngayo nguko tubatunganyirize n'ayandi makuru atugezeho.